Akanuma. Ako nawe ujya umera neza. Nta kibazo. Ujya umera neza ube na sari. Akanuma se ni ibi. Twagiye ngo yewe mubyeyi wabuze umwana. Twagiye. Iyi. Aya iyi gute? Twagiye. Gute? Twagiye. Gute? Aya mani ujya ubyina neza Uca se. ube na sari. Gute? Utya. Byina gutya. Utya. Gutya. Utya. Aya mani. Mbe wabyina. Ni njyewe ukora ko Kandi ko ushaka kugira ngo tubyinane? Nshaka kugira ngo tubyinane. Kamanze nzamure ipataro tubyine. Nta kibazo. Twagiye. Tubyine gute? Ngaguca ngo. Bite? Ko wari waravuze? Ndahari cyane. Wari waravuze urakaze. Kukurushya. Ntabwo ari ukunushya. Samani amakuru ya ka gasore k'irapfu. Akahe? Kamwe k'irapfu iriya nyine. Kamwe ka sheri kawe. Kamwe ka sheri kawe. Mama ngo urya nimeka ndabirenze. Ko nabonye ari agasabune. Utwaye iki? Kaje n'agakundi. Ego gasabune ubwo karana kuri ugenda nako mu nzira ukavuga ngo ni agasore. Ibyo gusa. Ego. Yendi wowe nakanga ego kanga. Ndukanye kukacho n'agakundiye none. Usikara wagakunze none. Njyewe bizi. Njyewe ndaje ndakwereka iboga ryanjye uraza uraribona. Nasikara ryagomba kari ryanje. Ah, tamwifuza. Ufite kawe. Ufite nuwo? Kari agasabune? Ego kandi. None Njyewe ntuzongere kumvugisha na kari agasabune. Uzabereke. Nyine na kari agasabune nubona muri kumwe ntuzongere kumvugisha. Nzakureka none. Uzandeke nta nubwo nyikukeneye. Nage sinkukeneye. Ku buryo wakundana na kari agasabune. Ego, udasaba ko biba bikureba. Nawe ntacyo, nawe nta mari kurimo. Buri wese akundana n'uwashaka. Ku buryo? Ku buryo pe. Ibyo wakundana na kari agasabune. Nabirenze. Ngaho genda tumu. Ndaje ndakwereka uwanjye. Ndabirenze umunyereke murebe. Ewe, wari umeze neza ariko. Fresh. Meze gute sheri? Salama. Ni sawa. Bite? Ni byiza mani. Kuri yawe. Ni beza. Umeze neza. Nayo mwakuza ukamfatirizaho bimenyesheje iki? Nese ukuna ntabwo wamufata wose. Neza wigeze umbwira yuko nkunda? Nabikubwira none. Wabimbwiye ryari? Ejo bundi. Byago biragwira cyangwa ni ka gasabune kamwe navugaga cyangwa uri sheri w'uyu nguyu. Reka reka ni wewe. Njyewe? Yego. Njyewe? Ni wewe rwose. Uyu muntu muziye? Uranyihakanye? Uranyihakanye? Ndago ngozi. Bwira Nyiragaju uranyihakanye? Njyewe? Yego. Hajya wowe twahuriye kugira ngo wite sheri wawe. Cyagiye twahuriye ino hirya. Hehe. Ino hirya. Reka. Wabona unyihakanye sheri. Ngaho sheri genda umbyiniremo. Genda umbyiniremo. Ni ngubyinire si uranyemera? Nta kibazo. Ariko nawe uraza tujyanemo. Ntari Ngaho twagiye. Nyine mbyinira. Turabyiniye. Turabyiniye? Yego. So ni akahe kanshimisha ra? Shaka kumbyinira ariko njyewe ntabwo nzi kubyina. Nta kibazo. Urabyiniye. Reka tumanze dukureho amabuye gatatwica. Ya yindi y'agakorikori. Iyihe? Akanuma. Ako nawe ujya umera neza. Nta kibazo. Ujya umera neza ube na sari. Akanuma se ni ibi. Twagiye ngo yewe mubyeyi wabuze umwana. Twagiye. Iyi. Aya iyi gute? Twagiye. Gute? Twagiye. Gute? Aya mani ujya ubyina neza Uca ube na sari. Gute? Utya. Byina gutya. Utya. Gutya. Utya. Aya mani. Mbe wabyina. Ni njyewe ukora ko Kandi ko ushaka kugira ngo tubyinane? Nshaka kugira ngo tubyinane. Kamanze nzamure ipataro tubyine. Nta kibazo. Twagiye. Tubyine gute? Ngaguca neza. Oya pe. Nabonye ubizi. Kuri keza se mani. Aga nawe uri mwiza. Uri keza pe. Ningakarabo imane yanyihereye. Reka reka. Oh, akarabo. Genda gake. Ngo ndakaraba. Urakarabo keza. Nawe urakarabo kanjye. Nanjye uri akarabo kanje rero. Nese man, nta wundi chéri ufite? Oya, nawe ni wewe. Cyangwa urimo uramama? Oya, ni wewe. Eh, sawa nyine, reka nawe tuzahura ikindi gihe. Nta kibazo. Ngaho byina akaririmbo, turabyina ni akahe? Dushimire Imana. Ko yagize ute? Ko yaturinze, ibanye natwe, yabanye natwe kugira ngo iradufata, iraduhuza njyewe nawe. Njye nawe? Gusa ngaho twagiye. Ngo twagiye. Tangira indirimbo. Eh man, ndumva urukumbuzi rwanze gushira. Nari nyigukunze, ariko amasaha nyine aragiye. Nta kibazo. Rero nasabaga yuko umerekeza ukangiza hariya hirya. Nta kibazo, tugenda. Ibintu byaranze kabisa. Yabika ibyanze. Ngenda kubita hirya no hino ngo abure icana na kwitamo umwe. Icana? Ako sha. Ese icana cyabuze gute? Narakibuze, nabuze icana kingwiye. Ushaka icana se? Cyaramwe ndagishaka cyane. Urangira icana? Kindagira. Jya kugura akandure. Ese Njye ngurangira icana kimeze neza, fresh. Jewe ndangira icana kimeze nko kuri agasha keza TV show twakumvikana. Ewa, riba ari icana ushaka. Wowe mbwira gusa. Je kindemo icana ndabindi we tupuze urarimo. Uri ready? Ndi ready cyane. Okay. Urangira icana? Hari icana rero kiri gusoroma ibireti ahantu, urumva? Kiri gusoroma ibireti. Ariko jewe kugira ngo ikurangire bisaba kungurira akantu. Mbese njye nakurangira umwana gutyo gusa ndabaza. Mbese kimeze neza nakwanga kukagura mwa. Umva rero. Ikintu tugiye gukora utangoze isoni. Ibintu byo kuhagera ukavuga ngo tse ngo tse ngo guca na guca. Utangoze isoni uranyobewe mwa. Okay. Ko bitoje. Reba hakurya iriya nkwi n'ishyamba. Hari umusisita uri gusoroma ibireti ngaha. Si ukundaga inzobe? Bamwitaga nde? Ukundaga iki? Inzobe, urukara? Wakunda urukara kureba inzobe mwa. Okay, niba ari inzobe, okay. Uramubaza urukumbaza izina, uramubaza izina. Twagiye tujyane tukigera niba. Sinijye ugiye gutereta cyane we. Nyine wowe urasigara ngaho baragura. Nateye isoni ndaga. Oje genda arahari. Tugende mwa. Genda umuvugishe upfa kutangoza isoni. Nze niyaminiye ariko. Iyaminiye ngo umuntu w'umusore ndakubone kadage mwana. Nde nabaye kadage ijyana. Bimeze bite? Akira uyu mukozi. Ndetse bakwita nde mwa? Bamwita umunyururu. Ibireti wabisoromye kare. None. Nimenya ko uranga gusoromesha. Ubu wasoroma. Kubona ubimaze wambwiye tugitangira ngo areba ko nagusoromesha. Ndetse nka ko hari umuntu ukundangiye. Murakundana. Urabishaka se? Urabishaka ko dukundana? Ndabishaka cyane ahubwo ntiwareba. Twakundana. Twakundana? Ubu guca ubaye chéri wanjye. Ninde ubaye chéri? Urabyemeye? Ndabyemeye. Kanya ni mube chéri wanjye mu kandi kanya ubone mubonanye n'abandi basore. Ya. Jewe nzakuba chéri wanjye nkazagushyira no mu mago. Ndabireba. Uri ready? None ubwo nkubwira chéri wanjye guhera aka kanya tugende gutema akantu. Ibireti kiganiye. Ibireti iyo umanje wabisoroma ndawazandereje ngareba ko ntagahitamo. Bazagusohokera n'ubundi ndagiye mataha. Ujugunye amafaranga mwa. Atugende. Njye kureba ko nagutama kandi kwa Siliveri. Ese uyu ujya unywa akaga? Rwose ndakubita. Rwose? Rwose ndanywa. Wagira ngo ufite isoni ijyande hano? Ntacyo. None. Nese unywa urwagwa? Geragayo. Geragayo. Nje kugutama urwagwa ko ndarukwima.